Sergeant Minani Gervais akaba yakatiwe igifungo cya burundu. Urubanza bakaba baruciriye imbere y'abaturage mu karere ka Nyamasheke aho yakoreye amahano. Uyu musirikari nibwo ubushinjacyaha bw'igisirikare gikuru bwafashe umwanzuro ko bamukatiye igifungo cya burundu. Ndaza kugaruka no ku magambo yagiye avuga. Ikaze, ndi umugaragu w'ibyegeranyo n'amakuru Pero TV api, ngiye kubagezaho amakuru akurikira. Gervais Minani, Sergeant Gervais Minani, akaba ari umusirikare wishe abantu batanu mu karere ka Nyamasheke. Uyu musirikare rero akaba yarabikoreye mu mudugudu wa Rusharara aha ngaha mu karere ka Nyamasheke. Uyu musirikare rero bakaba bamugaruye imbere y'abaturage. Ubushinjacyaha bukuru bw'igisirikari cya RDF nibwo bamukatiye igifungo cya burundu nk'umuntu wakoze ibyaha bikomeye byo kwica abantu mu gihe yagombaga kurinda abaturage, ahubwo bikarangira bishe. Icyo yagiye yicuza imbere asaba imbabazi imbere y'abaturage nuko yavuze ko icyatumye akora ibyo ngibyo, bagendaga bamubaza ibibazo bitandukanye, bamubaza impamvu yakoze ibyo bintu, amahano, akaza kwica abaturage batanu. Niko kugenda basubiza agira ati: "Ni umujinya wabinteye, barankubise, barantoteza, bangirira nabi, nanjye mpitamo kujya kuzana imbunda yanjye ndabarasa kubera umujinya, barankubise, barampondagura, numva meze nabi." Ya, niyo wageze hano kuri uyu muyoboro Pero TV Happy. Okay, kora subscribe, like, comment, ibyifuzo n'ibitekerezo ni ingenzi. Nuramenye ntugende umeze nka cya kinyoni cyagiye kitavuze bita igishwi. Niba wahageze, kora subscribe, like, comment, ibyifuzo n'ibitekerezo ni ingenzi kugira ngo uzabone notification cyangwa se amamenyesha akumenyesha ko twauploadinze iyindi videwo nshya. Uyu musirikari rero ubuzima bwe bwose busigaye akaba agiye kubumara mu buroko. Benshi bagiye bandika ku mbuga nkoranyambaga bagira bati: "Ese nk'ubu ngubu mu gihe bakeneye abasirikari nk'aba bafunga igifungo cya burundu, ntabwo babakenera ku rugamba?" Ibi ngibi birumvikana ko ntabwo mu gihe bakenewe babafungura bakajya kuzuza inshingano zabo nk'uko barahiriye kuzuza inshingano. Ntabwo umusirikari bamufunga nk'undi muturage wese, isaha n'isaha bamujyana ku rugamba cyangwa se akaba yakoherezwa mu butumwa bw'amahoro muri Loni, agacungishwa ijisho ku rugamba, agakomeza inshingano ze. Abenshi niko bagiye bandika ubutumwa butandukanye ku mbuga nkoranyambaga bati: "Se ni gute bafunga umusirikari burundu kandi ari ku rugamba?"